Ariko si wa mukobwa we, kuba ubyutse wicaye aho, wabuze akandi kazi wakora? Gukora ni iki? Gukora ni igihe ufashe amaboko yawe n'imbaraga zawe zose ugakora umurimo. Umurimo ni iki? Umurimo ni ikintu ushoraho ibitekerezo byawe utegereje ko kizakubyarira inyungu. Inyungu ni iki? Inyungu ni cya gihe cya gitekerezo cyawe gitangiye kukuzanira, urugero nk'amafaranga. Amafaranga ni iki? Vuze amafaranga utekereza ibiceri n'inote. Yego, nibyo koko, ni ibiceri n'inote. Aha papa, ngaho rekera aho basi, nabyumvise. Kumva ni iki? Kumva ni igikorwa cyatangiye mu mwaka w'2500 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo. Wari uhari se papa? Ntabwo nari mari, ariko ubushakashatsi bugaragara mu gitabo cyitwa Hobe bugaragaza ko byabaye koko. Mu gitabo cyitwa ngo iki? Ndavuga Hobe, igitabo cyanditswe n'Abataliyani. Ndabizi, ukicyumva wahise ucyitiranya n'icy'Abanyarwanda. Oya, iki si cyo mvuze, ndavuga Hobe. Hobe yanditswe n'Abataliyani mu mwaka w'2000. Aha, ubwo nibyo, ndinde wo kubihakana se? Abana b'iyi minsi mufite akanyangingo kitwa Jean Claude gatera ubushyuhe gacumbikira. Aha, sawa. A few moments later. Musore, ko udusuye, bite byawe? Ah, ni fresh baba, ni fresh, nari kabisa, ibintu biragenda neza, ni wanene kabisa vie. Witwa nde? Iyo mvuze ngo witwa nde, mba nkubajije amazina yawe. Amazina yawe ni iki? Amazina yawe ni amazina wahaye n'ababyeyi bawe bombi. Ubundi witwa nde? Ah, ubundi amazina yanjye bayita Bushari Kinye Trap, twigendele lumwe lumwe kimote kimbotela busha bushida Kinye Trap ewana. Kabaye. Hanyuma se wa musore we, uragenzwa n'iki? Iyo nkubajije ngo uragenzwa n'iki, mba nshatse kuvuga nti urashaka iki? Gushaka ni iki? Gushaka ni igihe ubonye ikintu ukumva uracyifuje. Kwifuza ni iki? Kwifuza ni igikorwa cyaje kuri uyu mubumbe wacu ahagana mu mamiliyaridi y'imyaka ishize, ubwo kuri uyu mubumbe wacu hazaga abantu ariko bitwaga hospitality tech. Ah, umva iki gisaza ndagaswa vie wowe ewana, iki ni iki? Ngiye naje kureba iyi ndege ahangaha ewana kabisa, indege niyo nshaka, nta kindi vie ewana. Wa musore we, iyo ndege urimo uvuga ntayo nzi. Indege nzi ni indege yavumbuwe n'umushakashatsi Surugutunyu. Surugutunyu, umusore w'Umwongereza wari ushinguye w'ubukaka n'ubushongore. Iyo ndege rero urimo uvuga ntibyashoboka ko yaparika aha. Ah, ubundi vie wowe ntabwo uzi ibyo uri kuvuga wala, ahangaha indege igenda yizi neza wala, njye nanyuraga ahangaha mwana yahari wala, iri no gukubura ndagaswi. Ni gute wambwira ngo hano nta ndege yaba mwana vie, kandi wabona bizira ndagaswi, ntanagutwara no mu kwaha wa vie, indege iraba mwana. Mu by'ukuri wa musore we, iyo ndege urimo uvuga ntayiba hano. Ahubwo se wa musore we, waba uzi iyo uri cyangwa wayobye? Anyumvira vie wala, ndagaswi ngo vie, hano turi ni mu ijuru mwana, turi mu ijuru wala, turi mu ijuru kabisa, nguze na Petero, dore ngo aho Yosefu yateye pongere, dore n'Imana yaryamye mwana, hose ubwo ni gutazubwira gutyo mwana, hano turi mu ijuru. Iri noneho ndabona ari ishyano ringana nk'urusisiro. Teta, teta, teta! Oui papa. Ngwino hano. Dore ngo uyu muhungu ubona hano ngo yagushakaga. Ese uramushakira iki da? Ah, iki cyane rero nashaka kukibinda wana, nashaka kukibwira ko nyemera kabisa, nayo imaze iminsi myinshi nyemera wallahi wana, narakibuze, narabuze ahantu nagera wallahi, kandi ndabona ari bwo. Ngaho nakubwira iki kibinda aka kanya nkureba? Ah, okay, suki masi. Ah, none numva rero ngiye mubwira cyane. Wallahi ukuntu nkureba wallahi umeze nka ganje idatoranyije ndagasa kabisa. Yesu! Eh, bebe wallahi uhumura nk'ipingu rishya kabisa. Jewe noneho nakubise wallahi kabisa, nabakubise hiti ya mbere, jewe natangiye ari ibintu by'imikino, bakubise hiti ya mbere baragigira, numva kubita hiti ya kabiri bavuga ati ibintu ni wane, none wallahi noneho uraza ndaza ukanyima icyana, none uzi ukuntu ibintu bimeze. We musore, bite byawe? Ni byiza. Witwa nde? Shitimitimini eyasitaya. Ampushuli. You be mumu. Mwiriwe wowe? Yego. Witwa nde? Nitwa Rugango Alexel, ndi umwana aturutse Rulindo n'amaguru, akaba yaraje i Kigali kwiteza imbere, nkaba nkora mu rugo rw'imikino. Shi, ceceka aho ngaho, urimo uransakuriza, kandi kunsakuriza ni akantu ntakunda cyane. Ubundi uragenzwa n'iki? Wa mugabo wanjye ubona ngaha, nabonye umwana wanyu numva ndamubengutse, ndihita mvuga ati reka nze kumureba butarira hakiri kare. Uyu mwana mbona ngaha aramucacitse, ntabwo ndaburijwe. Uru rwo noneho si urukundo, ahubwo ni akandara. Teta, Karame. Uyu musore ubona aha ngo aragushaka. Ngaho musore, mubwira icyo wamushakiraga, dore nguyu. Wa mukobwa uri ipoto ry'umutima wanjye, iyo nkubonye penaliti zirinjira ku buryo ubuze nta Champions League n'imwe yakongera kuba. Ubu noneho wowe uri n'umurwayi. Uyu mukobwa wanjye nibyariye kuri uyu mubumbe w'isi agizwe n'amamiliyaridi y'utunyangingo, uhise umuhinduramo amapoto. Genda ayo mapoto uyaterete, izo penaliti zijye zinjira, naho Champions League izabe cyangwa irorere. Ariko Bite wowe? Urinde? Ehe, ni Dusemane Manuel guturuka hafi y'uruganda rwa Kabuye, ekeke Rakifaya. Yego, ndabyumva koko uri Rakifaya, ariko se uri Rakifaya ucuruza izihe mbuto? Eh, ubundi ngewe ntabwo ncuruza imbuto, ubundi ngewe ndi umuhanzi. Ntabwo uzi ya ndirimbo ekeke Rakifaya? Ye baby, ngwino nkutware nkujyane mu rugo wa Rakifaya Manuel. Ese Rakifaya iyo ni indirimbo cyangwa se ni filime? Reka reka reka, ni indirimbo, ntabwo ari filime. Hari n'indi mfite ivuga ngo mari na mari na. I feel fire every night, every day. I need baby to make a fire. Bite byawe? Ni byiza. Witwa nde? Njye ndi Ndahiro Valence Papi. Nibyo koko witwa Papi, uragenzwa n'iki? Ubwo nari nicaye mu rugo iwanjye, nagiye kumva numva umutima urampatirije, urakubise urakubise, urambwira uti genda urebe umwana wo muri runo rugo. Nanjye ndawubwira nti mutima wanjye, ndinde wo kugusuzugura. Niko guhita manuka ndaza, ngeze ahangaha ndakomanga murafungura. Ubwo narinje kureba umukobwa w'ahangaha. Teta. Karame. Dore umwari umutegarugori uba muri ino nzu n'uyu wenyine. Niba hari icyo ushaka kumubwira, wamubwira nta kibazo. Kugira icyo mubwira cyo noneho, mukobwa mwiza, nkurikije ukuntu nkubona ushishikaje kurusha inkuru y'impanuka. Ikindi kandi urukundo nkufitiye ntawe uruteze kujya, ni nk'ibibazo bya Ruhango ikeye. Ariko rwose data bukwe, njye ukuntu bimeze sinzi ko nahita mbona inkwano muri iyi minsi, uko ubuzima bumeze nabi, ariko nayasha. Uyu we noneho nta n'inkwano afite. Inkwano ni iki? Inkwano ni amafaranga ahabwa umubyeyi ku munsi w'ubukwe kubwo kurera neza. Mbaye ncumbikiye aha. Nari Ndahiro Valence Papi, urugi barumfungiyeho. Ariko se noneho wowe kuri kurira wabaye iki? Uriya muntu wanze gukora sub. Yanze kuyikora se? Ndabona yanze gukora na like. Wayikoze, wayikoze, wayikoze.